Yes, reka nongere ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza nizere ko umeze neza. Twizere ko umunsi wawe uri kugenda neza. Twizere ko rwose uwa gatatu wawe uri kugenda fresh sana. Hanyuma rero murabizi ko iyo tuje muri ubu buryo tuba tuje mu makuru y'imikino by'umwihariko agezweho, ubutumvi ahandi niyo twe twibandaho, niyo twibandaho kubera ko niwo mwihariko wacu. Abasanzwe badukurikira barabizi, inshuti zacu mukomeje kugenda mudukunda, mutwereka ko mudukunda nyine, mudukurikira, ibyo byose nibyo bidutera imbaraga mu by'ukuri. Arije ndumva ari mu gitondo nabigarutse, warije umuntu akora ikiganiro akabona abantu nago bakirebye niki, ariko kuri iyi nshuro urukundo mukomeje kutwereka ntabwo rusanzwe, ntabwo rusanzwe, ariko nyine nizere ko nubundi kuri iyi nshuro mwamaze, ubu ngubu mwamaze kubona ko kuri Lisa TV ari hano ho kuba mukura makuru y'imikino meza kandi yizewe, abantu barenga ibihumbi 90. It's a breaking news. Undi niyo breaking news ya mbere twazanye. Tuje kubashimira by'umwihariko abantu barenga ibihumbi 90 bamaze gukora subscribe. Abantu rwose barenga ibihumbi 90 n'abarenga kubera ko bararengaho cyane. Mwese muri inshuti zacu z'akadasohoka, rwose ari nayo mpamvu tutazigera na rimwe duhagarara. Yaba bimeze bite, uko bizaba bimeze kose, kuko ngubu ngubu wenda nk'abantu basanzwe badukurikira dusanzwe tubana, ngira ngo ijwi ryanjye murumva ko ari ukuntu ryahindutse, cause I'm not fine, just ariko kubera yuko ariko kazi aricyo twiyemeje, kuzana amakuru y'imikino meza agezweho, turihangana ijwi rigoranye ariko rigaheza ikiganiro cy'iminota 25. So muraza kunyihangana, nimuza kumva amajwi menshi asa nkaho ari kundistabinga, hari ukuntu ikirere i Nyarugenge kitameze neza ku buryo imvura ari nyinshi cyane, so nimuza kumva ijwi ritameze neza cyangwa se mukumva andi majwi ari aside, muraza kwihangana. Ni amakuru rero agezweho muri Nyamukandagira mu kibuga kikasimitutu. Iki nicyo kiganiro cyanyuma ngaruka ngiye kuvuga kuri APR FC, by'umwihariko umukino wa APR FC ndetse na Ferwafa. Munyihanganire gukoreshereje ijambo ngavuga ngo ni umukino wa APR FC ndetse na Ferwafa, muze kubyumva gutyo munabifate gutyo, uko ni kukuri umukino wa APR FC na Ferwafa. Kare nabikomojeho nirinda kubyinjiramo cyane, nzi yuko byibuze uyu munsi cyangwa se izi saa z'isaa 9 ziribuze kugera Ferwafa ari cyo yamaze gutangaza. Aka kanya nta kintu na kimwe Ferwafa yari yatangaza. APR yemera amakosa, n'ikimenyimenyi abakoze ayo makosa barirukanwe. Sibyo, na Zinda Eric nyuma yo kuregwa ibintu byinshi byo kubatabana n'abantu neza cyane cyane abantu bari aside ya ekipe abafana se niki, noneho akikubitiraho ni case yahise yirukanwa rwose, ibyo byo twabigarutseho cyane, ariko icyo ntago ari cyo cyo kwibandaho cyane, ibyo kuba kubera ko nabigarutseho ntago nshaka ko tubitindaho. Ndagira ngo tugendane mu murongo w'iki kiganiro ugende neza, iki kiganiro kiraza gusobanukirwa n'umuntu uracyumva cyose akakirangiza, ikindi kandi akacyumva arimo arashishoza apara bya byo kumva. Niba utegereje kumva iby'amatwi yawe ashaka, ntago ari byo tugiye kugarukaho. Ngiye kugaruka kuri buri kimwe cyose umukino wa APR FC ndetse na Ferwafa, kubera ikindi gukoresha Ferwafa, kubera ikindi kwa ngo ni umukino wa APR FC ndetse na Ferwafa. Uyu munsi none hari ibintu by'ibihuha byatangiye kuzamuka ngo muri FIFA ngo hari amategeko avuga ko umukinnyi wese uri kuri bench aba yemerewe gukina uwo mukino yabashije kujya kuri bench. Nubundi itegeko rivuga ko abameze nk'uwitabiriye iki, nk'uwitabiriye uwo mukino. Nababwiye ngo muraza kunyanganira nyine, ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza, ariko ndabizi neza ko turaza kugenda na iki kiganiro ukacyumva ukanagisobanukira. Sibyo, ngo urumva ngo muri FIFA ngo hari itegeko. Okay, ni nako umupira amategeko y'umupira avuga ko umukinnyi uri kuri bench abarwa, buriya umukinnyi utemerewe gukina ntabwo yemerewe no kujya kuri bench. Ayo mategeko niko avuga, nuko ngo umuntu uri kuri bench abarwa nk'uwakinnye uwo mukino. Abarwa nk'uwakinnye uwo mukino. Iryo tegeko numvisha abantu bagiye ngo kurizana bajya kuzana ubusesenguzi bwabo, ngo ari nayo mpamvu Ferwafa ishobora gushingira kuri iryo tegeko ngo nihane APR kuba yahaterwa forfait.
ariko mu mategeko ya FIFA ari ikintu bari kwirengagiza bakirengagiza ko nubwo ayo ari amategeko ya FIFA ariko hari urwego rwishyiriraho amategeko Rwanda Premier League ishyiraho amategeko Ferwafa oh sorry ni Ferwafa yashyiraho niba Ferwafa yashyizeho amategeko sibyo ikabisinyaho kuko wenda nubwo byagirwamo inama na Rwanda Premier League Ferwafa niyibyemeza niba Ferwafa yemeje ibintu ikabisinyaho ntago kubera ko ngo hari amategeko ya FIFA ngo iryo tegeko rya Ferwafa ritaza kubahirizwa no ndaje nze nkubwira ukuri kose none no muri APR ibaze ko APR y'ubwayo yemera ko yakoze amakosa chairman yabigarutseho ariko Ferwafa na nubu iracyarimo ira kwa kundi imbeba abantu batuye mu cyaro bo barabizi imbeba iri kukuruma irumi huha babyita kukuruma ihuha kugira ngo utababara imbeba kuruma ihuha kuburyo ishobora kugucu rutoki utaramenya ko iri kukuru mbese utari wababa na Ferwafa ibyo bintu nibyo bintu ibiri gukorera APR sibyo dukeneye umupira ko uba open Ferwafa bakiriya APR yemera makosa nani utayabona nta n'impamvu nimwe mufite yo kuvuga ngo APR ni yahanwe sibyo mube clear mutere maga ekipe ya APR sibyo kuko itegeko ubundi already mwe mwamaze no kuryica kuko amategeko avuga ko niba hari kesi yabaye ku munsi wa juru ne runaka nuko ngo icyo kibazo kigomba gukemuka mbere yuko indi juru ne itangira gukinwa kandi iyo juru ne yakinwe juru ne yakurikiye nyine yakinwe ku munsi wejo bivuze iki ejo saa 9 nibwo byari biteganyijwe ko Ferwafa itagomba kurenza itangaza ko APR yatewe maga nta kindi gisobanuro cyari gihari so ibyo byose nibyo tugiye kwinjiramo none nge no kukubwira abandi nyuma ya Nazinda Eric ni bande bandi bagiye gusoka muri APR hari nabandi bagiye kuyinjiramo sasa ibyo byose nibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro Imana idufashe ijwi ryacu rigende neza rwose ijwi ryacu rikomeze ngira ngo muraryumva ko nyine ntabwo abasanzwe bankurikira barumva ko hari ukuntu hanyuma rero ibyo nibyo tugiye kuba tugarukaho ariko tugiye no kugaruka ku mukino uri kubera mu karere ka Musanze rwose ekipe ya Rayon Sports iri gutana mu mitwe na ekipe ya Musanze ngira ngo nyine n'ubusa kubusa n'ubusa kubusa kubera ko iki kigano turi kugikora mu masaha y'isaa 9 birumvikana ko ari bwo umukino nyine uri kuba utangiye ibyo byose turaza kuba tubigarukaho mu masaha yacu y'umugoroba highlights zo murabizi ko ahariho hantu honye n'ukurikirana highlights z'imikino ya Rwanda Premier League ibyo byose nibyo uragenda ukurikira ahangaha ahangaha kuri Lisa TV hanyuma ndeka mbanze nce mu makuru ari kugenda atandukanye ari kugenda avugwa atandukanye hirya no hino mese murabizi ko ekipe y'igihugu y'u Rwanda yamaze guhamagara abakinnyi izifashisha ni urutonde ariko ntagari urutonde nakuka ni provisional squad iyo bavuze ngo ni provisional squad ni urutonde rw'agateganyo rw'abakinnyi bazifashishwa mu mikino ekipe y'u Rwanda izakina na Libya ndetse na Nigeria akaba ari nayo mikino ya nyuma igomba kudesida niba u Rwanda ruzajya muri CAN cyangwa se rukazasigara rutegereje indi myaka iri imbere abo bakinnyi reka twihute mbacemo nihuta cyane abantu bamaye ibitekerezo ndabasoma nsojuru rutonde nabasezanyije ko ndabasoma rwose hanyuma abanyezamu yitwa Ntwari Fiacre ni umukinnyi wa Kaizer Chiefs ni mu gihe undi ni uwitwa Buhake Crema Twizere uyu ni umukinnyi ukinira ekipe yitwa Urenza Kehe ni mu gihe kandi mwawe nayo Gad akinira Gorilla FC Habineza Fils Francois akinira ekipe ya Etoile de l'Est abadefanseri ni Ombarenga Fitina wa Rayon Sports Byiringiro Jean Gilbert wa APR SM Imanishimwe Emmanuel wa AR Rimazo SM ni mu gihe niyo mugabo Claude wa APR SM Duhatubyaye Abdul wa AS Burera Strumica ni mu gihe Mutsinzi Ange nawe arimo Manzi Thierry wa ari Ahili Tripoli ni Jena Crema wa APR SM Kavita Farnuel Mabava uyu ni umusore Mabaya uyu ni umusore mushyashya nibwo bwa mbere ni umusore w'imyaka 31 nibwo bwa mbere amagaye muri ekipe y'igihugu
Rwanda uyu nguyu akaba kina mu kicuro cy'akabiri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ekipe yitwa Birmingham Legion nshimi imana y'umusuni wa APRS abakinnyi bo mu kibuga hagati harimo Bizimana Jihad harimo Ruboneka Jean Bosco harimo Ngabo Nziza Pacifique harimo Mugisha Bonheur Rubanguka Steve Muhire Kevin Ndayishimiye Didier Grete Samuel abateka harimo Kwizera Jude Tuyisenge Arsene dushimi imana Olivier Mugisha Gilbert Iraguha Haji Nshuti Idusa ndetse na Mbonyi Mwami Taiba ukongeraho n'uwitwa Twizera Imana Onesime ngaye nguko abakinnyi ekipe y'igihugu y'u Rwanda yahamagaye twaba tugarutse kuri ekipe y'igihugu amavubi ahubwo andi makuru ari kugenda avugwa mbere yuko twerekeza mu makuru ari kuvugwa muri APR nyine nkuko nabibasezeranyije amakuru kari menshira kari menshi mbere yuko tuyerekezamo munyemerera ahubwo mbanze mbabwire 11 ba ekipe ya Rayon Sport bari gukina na ekipe ya Musanze ese mwizamo harimo Kadime Ndiaye uyu ni umunya Senegal mu gihe ku ruhande rw'iburyo hari Ombarenga Fiti na Omba Bebe ruhande rw'ibumoso harimo hariho Bugingo Hakim muri defense harimo Nsabimana Aimable aka Mabirisi hakaba harimo Emmanuel Kabange mu kibuga hagati harimo Kanamugire Roger Richard Ndayishimiye ndetse na Kevin Muhire ni mu gihe batatu b'imbere ari Faringanye Aziz Basane Kuranya ndetse na Iraguha Haji abasimbura ni Ndikuriho Pasiye harimo Serumogo Ari Omari Ganijuru Elia Mugisha Francois Master Fisto Ishimwe Charles Bare Adama Bagayogo ndetse na Erenga Kanga Junior aba nibo basore ekipe ya Rayon Sport igiye kwifashisha ihamya yihanangiriza ibwira Musanze ngo ntabwo turi ku rwego rwawe nyuma yuko kare nabanenze cyane nkabwani rero mwaraserebuye cyane murakabya pe arwanya ni cyarambwira atubwa ikipe ufana twayimenye ati nutuyobye ati nagufana agasogi bati cecekere twakumenye Rayon Sport ishaka gufata Musanze ikayikubita ibi ntago nshaka ko tubitindaho ahubwo ushobora no kumva iki kiganiro match yarangiye kuko hari abantu bumva ikiganiro saa 8 bitewe n'igihe nyishyireho saa 9 saa 10 hari n'uzacyumva ejo nawe unyumvire ngubwo ni wakora subscribe ngufungure notification kugira ngo ibyo byose tuba twatangaje by'umwihariko nka breaking news ujye ubasha kubibona uri uwa mbere icyo nicyo tuba dushaka ntabwo tuba dushaka kugira ngo niba nkwaye amakuru saa 9 uze kuyumva saa 12 za nimugoroba uze kuyumva mu gitondo ejo kwa kane cyangwa uzayumve n'ejo bundi uyu munsi na none hari abantu bakiri kumva ibiganiro natambukije kuwa mbere kubera iki wanangiye umutima wanga gukora subscribe wanga gufungura notification kandi mu by'ukuri aha ni hantu hamwe rukumbi honyine uzajya ukura amakuru y'imikino meza akarusho kandi yizewe so ibyo ngibyo nibyo twaba tugarutseho twari turi kuvuga kuri Rayon Sport turaza kwigaruka mu gitondo saa 12 rwose tuba twatangiye akazi iyo na Musanze turaza kuba tuzigarukaho cyane ariko nubundi mukanya ku isaha saa 11 nyuma yuko umukino uraza kuba urangiye turaza kukugezaho highlight cyangwa se ibyaranze uyu mukino murabizi ko ari twe bantu ba mbere dutambutsa ama highlight y'imikino iba yabaye hano mu Rwanda by'umwihariko muri shampiyona y'icyiciro cya mbere ahangaha mu Rwanda isubwo si ibyo nabangarutseho nkamenera muri APR ariko muri APR ndacyabura umunota umwe mfite amakuru ngiye kuvuga iminota itari myinshi gusa itanu wikuriremo icyo ushaka ubitwara uko ubishaka urakara uko ubishaka umutima wawe ubyakira uko ubishaka njyewe ni ahantu duhuriye ariko mbere yaho gato reka nsome ibitekerezo by'abantu badukurikira pe abantu rwose muri iyi minsi murimo mudukurikira nkavuga ni cyakoze ntabwo ndi gukorera ubusa narababwiye ni njyewe even niyo bitaba amafaranga ariko byibuze nkabona presence yanyu audience ihari mba mvuga ni ibyo ndi gukora imbaraga nakoze negura iki kiganiro kiri kugira kubona giteguriye ari nayo mpamvu nyine mba niteze cyane ibitekerezo byanyu iyo mutamaye ibitekerezo mw'abantu mwe burya mba ndakaye
None se mbabeshye? Eh, ubwo rero bamwe mu bantu twasoma ibitekerezo byabo harimo Twizeyimana Eric. Ubwo ibitekerezo mba ndi gusoma n'iby'ikiganiro mba natamukije mu kanya kashize. Ntago ari iby'ikiganiro kiba cyararangiye. Kwa ngo niba nyinoze ikiganiro saa 9 ibi bitekerezo ngiye gusoma n'iby'ikiganiro nakoze mu gitondo. Hari uwitwa Twizeyimana Eric ati turabakunda cyane ati mukomeze mutugezeho amakuru. Eh, hanyuma uwitwa Tegekimana Emmanuel ati yaduhetu n'imitima myinshi cyane. Uwitwa Irasubiza ati tubwire my friend nika turakubwira. Uwitwa Uwiduhaye Jean ati kuhaje ubirimo neza cyane. Uwitwa Sibomana Pascal ati uri umuaperi wibeshya. Ni bine kuri bingahise vuga makuru nuzane fanatisme mu kiganiro utayonona utabyonona byose. Uyu yitwa Sibomana Pascal. Uwitwa Habumuremyi Jeanne Pomuseni ati gusa nibubake mu buryo bwiza bakuremo abadakwiye kuhaba kuko nabwo aribwo APR igize umutoza mubi ahubwo bafite ikimuga. Nsoreze kuwitwa Cobra Machini ati umusa dukubite umweyo uhagije muri APR ati rwose turagukunda cyane ati ni wowe wanje. Eh, ubwo natwe nyine turagukunda. None se siko bimeze? Ngira ngo nyine nabibabwiye muze kunyanganira ijwi ryanjye si ryiza ndimo ndagerageza kuvuga cyane kugira ngo rizamuke pe kuko si ryiza. I'm not fine. Ikindi kandi murabyumva ko ikirere ntago kimeze neza imvura iri kugukuntu bigatuma nyine hari ukuntu bigatuma hari ukuntu nyine bitagenda neza ijwi ritaza neza ugasanga nyine hari ukuntu biri kugenda nabi ariko muze kubyihanganira amusosori rwose. Nuko mba mvuga ni aya makuru nago mwiye kuyatinda nganganire kanyabazanire abe mu mvura abe mu zuba kuri Lisa TV niho hantu honyine ukurikirana amakuru atambuka umunsi ku munsi by'umwihariko ay'imikino. Hanyuma rero muri nyamukandagira mu kibuga kikasi mitutu njyewe nago nshaka gutinda ku bintu byinshi pe njyewe ndabivuga mu mboni zanjye uko mbibona n'uko mbyumva hanyuma nawe uraza kuba ufite uburyo ubibona uraza kuba ufite uburyo byumva. Ngibi ibyo ngiye kukubwira ubifata uko ubishaka ubyumva uko ubishaka ubisesengura uko ubishaka ubishyira bushaka kuko hari abantu dukora ibiganiro ngo bakajya kubishyira abo twavuzeho kandi niba wiyemeje erega ibi bintu maze kubyumva muri showbiz. Muri showbiz harimo ikibazo cyo kuba nyine hari ibifi binini ngo bidashaka kuvuga. Ari nayo mpamvu nyine hahora amatiku ngo wavuze ngo kuri umuyoboke Alex n'urugero ngiye ndi kwitangira niko mbyumva nge simba mbizi sinanamuzi ndamwumva gusa sindamubona urumva mbyumva na ba Decat na ba Midel. Ngo hari abantu baba batagomba kuvugwa ngo wavuze kuri The Ben ngo wavuze kuri nde ariko nyine niba uri umustari uri mu nshingano zo gukorera abantu kuko buriya uri umustari hari abantu ugomba gukorera ubutegetswe kubaha ibyishimo utabibaha bakakuvuga. Ari nayo mpamvu abafana bafata ku mavuta bavuga bati niba afata ku mavuta afata umwanya agasesengura akavuga ati The Ben uririmba nabi ikibazo kiri. Erega ashobora kuba akunda umuntu uririmba hip hop kandi n'uyiririmba bisobanuye ko ibyo uririmba atari byiza kuri we. So ntabwo rero kuba yavuze kuririmba nabi nge mbibonamo ikibazo n'urugero. Ari nayo mpamvu niba ndi kuvuga kuri APR navuga ko iri kuwayawaya yapfapfanye n'uburenganzira bwanjye bwo kubivuga kubera ko nago dusanzwe tuzi APR inganya nago riri tatemizamo. Ariko se niba byabaye nere kubivuga ngo kugira ngo nyivuge neza ngo abafana ngo tutaza guhurira ngo muki ngo tutaza gutukwana oya njyewe ibintu mbisesengura uko nabibonye. Ni nayo mpamvu nkunda kwifashisha amashusho y'imikino ekipi mba ndi kuvugaho iba yacu. Niba uri APR izi ni a highlight muzirebe ukabusoza umukino utateye mu izamu nze mbivuge neza mvuge ngo APR iri kugerageza irakina n'itere mu izamu mbishime se none mu Rwanda hari ibintu dukwiye kurenga sibyo. Yego itangazamakuru ryishe byinshi pe ibyo ndabyemera itangazamakuru cyane cyane abanyamakuru b'ibifi binini nibo bantu uyu munsi none bazana amapropaganda mu maikipe nibo bantu bazana
politiki mu makipe nibo bantu bajya kwaka injawuro mu makipe ariko kandi nanone wowe batse injawuro wowe hoki ubundi umuntu ajaka kugira akashaka kuba muri ekipe yawe ukamugira kutabishaka yayizamo ku ngufu cyangwa ahubwo nimwebwe mu baprovoka ese ubundi niba umunyamakuru rugira hembwa ngibumbi 300 by'amafaranga y'u Rwanda wowe perezida ukamuzanira miliyoni ebyiri nkorera iki niki mu gihe cy'amezi abiri mu byukuri mu mezi abiri ahembwamo igice cya miliyoni 5 sibyo hanyuma umuhaye miliyoni ebyiri arakora mu mezi abiri ariko kandi nabwo atarakazi ka buri munsi ari nk'amagambo atanu azavuga kuri wowe ubundi ukamuhereza miliyoni ebyiri cyangwa isuka muhana umwanya muri ekipe yawe mu byukuri ubundi bawumva yabyanga nanone tujye tureka kurenganya abanyamakuru sibyo uri perezida unzaniye miliyoni urambwe ndi kutera imibare nkabona muri ekipe yawe nshobora gukuramo miliyoni 20 mu gihe cy'ukwezi kumwe mu byukuri ubundi ninde munyarwanda baha miliyoni 20 mu kwezi kumwe akazanga mbere yuko twishyiramo abanyamakuru yego itangazamakuru ndabizi ko riri mu byinshi umupira wacu ariko se wowe baguhaye nka miliyoni 20 bakakubwira ngo uvayo muri iyi kipe cyangwa se gira ibyo unkorera nyamamaza nkorera ibi nanjye ndaguhikira ka muri iyi kipe ugatera imibare ukabona miliyoni 20 wazisarura mu kwezi kumwe cyangwa mu mezi abiri kandi mu byukuri aho ukorera uhembwa igice cya miliyoni cyangwa se nuna yahembwa uhembwa 300 200 sibyo hari abanyamakuru bahembwa ayo mafaranga ntago nakubeshya sibyo kandi tuzi ko bakomeye 200 300 none wamuha izo miliyoni akazanga ese ubundi bari wowe wazangara nanone mbere yuko mutuka abanyamakuru cyangwa se mwishyiramo itangazamakuru namwe ni mu byumve sibyo uyu munsi nanone icyo turi kugarukaho ni Ferwafa umunyamakuru araza kuvuga Ferwafa nabi ngo buriya ngo yayishyizemo ngo buriya ni umureyo ngo kubera ko ari kuyivuga nabi ngo kubera ko nyine ngo Ferwafa ngo yanze guhana APR ngo ngubwo ni umureyo guteze Ferwafa waretse kwitera mu ntambwe waretse kwishyira mu ntambwe ugakora iby'amategeko ateganya hanyuma wa munyamakuru akabura icyo avuga ubu APR ntuyihana amategeko ari ukifashisha itegeko ukabivuga nimba mpfa na APR nzaza nkunenga hanyuma se niba mpfa na Rayon Sports ubwo nzaza nkunenga munengera iki kandi amategeko ari yanditswe ko ayo mategeko no mubayasinyeho na APR irimo yemeje ko umunyubare w'abanyamahanga ari 6 ikabyemera ukayimenyesha ikabyemera ibaruwa bakayibukira bakanayisinyaho nuyihana kubera ko yabirenzeho tuzavuga kireka nutubahiriza amategeko ariko uyu munsi nanone iminsi ibaye ingahe undi munsi wa shampiyona uraje ntabwo APR yahanwa kandi itegeko rirahari noneho ngo urumva ngo mu mategeko ya FIFA ngo harimo ngo yuko ngo umukinnyi wese ngo uri kuri benchi ngo ubwababarwa nk'uwagiye mu kibuga ngo yemerewe gukina uwo mukino ngo kubera ko ngo yagiye kuri benchi none se ayo mategeko ya FIFA hari ahantu handitse ko akuraho amategeko ya federasiyo runaka ari aho ntabwo federasiyo yakaba yishyiraho amategeko njye ndumva niba uyu munsi nanone ushobora kugira ikibazo ukifashisha amategeko ya FIFA bisobanuye iki ayawe ntabwo ari ngombwa ari byo ntabwo Ferwafa yakabaye ifite amategeko ariko hari ayo mufite muzi neza itegeko rya FIFA ryubahirizwa igihe iryo mu Rwanda cyangwa se iryo itegeko lokali ryananiranye ni ukuvuga ngo cya gihe bigaragara ko hari itegeko ritari mu mategeko lokali ni ukuvuga ngo wenda amategeko Ferwafa idafite ariko akaba ari muri FIFA nibwo umupira urugero niba ari mu Rwanda twemerewe kujya kwifashisha itegeko rya FIFA ariko mu gihe hari amategeko twebwe ubwacu twifitiye ntabwo ari ngombwa gutekereza ku mategeko ya FIFA cyane ari amategeko noneho yashyizweho n'abanyamuryango agasinywaho na Rwanda Premier League no come on hari ibintu biba bitumvikana uyu munsi nanone abantu ese ubundi bintu utari imwe murambura APR dore ko n'ubundi ari rimwe yabonye mwakambura APR ariko amahoro akaboneka ibintu bikagaragara ko biri mu mucyo niyo manota azatuma itawe n'igikombe aha yewe Ferwafa niweho witera mu ntambwe sibyo so muri APR ari ikintu gihari bo bemera amakosa ni naho hantu bikomerera kuba APR yemera amakosa ikaba yaranavuze ko yiteguye ingaruka zabyo APR ntabwo iri muri ibi bintu ariko Ferwafa ni wowe utuma APR abantu bayifata uko itari bakayita mutete kandi yo itanabishaka niba yemera amakosa ikakubwira ko ibyo yemera ari byo ibyo yakoze ari byo ibyemera nk'amakosa
wowe kubera icyo utayihana niba yari yemereye ikosa ka nimwe mwitera mu ntambwe hanyuma munyemerere mbashimire cyane nimwese twabanye muri iki kiganiro.